Ntabwo mbiprefera. Akantu karimo filozofi nyinshi, karimo filozofi nyinshi. Twabana. Sibyo? Yaba adafite mu mufuka. Nta kibazo, none se njyewe ntabwo mpari? Okay, ubwo nyine Umva impamvu narabivuze ati nkubwire. nkasobanure Nyine filozofi reka nkakubwire yumvikane. neza, sibyo? Yego. Mu rugo ari sawa, sibyo? Anagaragara neza, ariko ku mafaranga atinjiza amafaranga ahagije, cyangwa se wenda atanakora, birashoboka. Nta kibazo, kuko nanjye ntabwo ndi uwo kwicara mu rugo. Twakora. Mwafatanya. Ya, aho kugira ngo abe afite ayo mafaranga, noneho ni urugero nsange ntanyuzwe, bibaho, sibyo? Kandi twavuze Ingo nyinshi zirasenyuka kubera kutanyurwa mu ngo zabo. Aho kugira ngo rero mbeho ntanyuzwe, ngende kanya nze kuguhamagara. Ntabwo nyine njye nkunda kugaragara neza. Rero icyo gihe ntabwo ari njye nzaba ngaragaye nabi, nawe nzaba nkugaragaje nabi, umuryango nkomokamo nkugaragaje nabi, aho nashatse mbagaragaje nabi. Ku ruhande rwanjye numva ko niba ari uwo musore ugaragara neza, mu rugo ari sawa, ariko amafaranga ari makeya yinjira, twafashanya, ubuzima bukendera, twishima, tumeze neza. Erega buriya hari ibyishimo amafaranga ntacyo yanjye ni uko.